rugamba tugomba kururwana, tugaharanira uburenganzira bw'ikiremwamuntu, turarutsinda 100%. Kumva ni uguhashya haduye. Stop! Ndatashye mvuye kwiga. Uvuye kwiga? Mvuye kwiga. Ntabwo nkwizera neza. Mani. Hasi pfuka. Afandi nakoze iki se ko mbona urimo urampfukamisha? Mera neza. Mera neza. Pfuka. Afandi wambabariye. Mani. Afande ntacyo nibye rwose. Ese afande ko mvuye kwiga? Kura. Ese afande wanditse? Pfuka. Maboko. Hejuru. Afande. Urava ukajya. Ndatashye mvuye kwiga. Ugiye ku ishuri? Eh. Wiga mu kangahe? Niga mu mwaka wa mbere ubanza. Mu mashuri, mu mwaka wa mbere primary? Primary school. Ndumva fasha. Amba. Nese afande ngewe ndazira iki? Ku rugamba urabona ibintu byakaze, turimo turashakira amahoro abaturage, ahubwo wowe mfasha tururwanire, ndabona shahu ntanashoboye. Afande ntago najya ku rugamba, ngewe ntago nzi kurasa afande. Fate mbona kuri hapa somera aduyi. Gusa afande ubu ngubu ni ubunyambitse kuko bushoboye kuko afande. Amba. Afande basi mani nitwara agakapu kanjye. Hano hataba harimo za rukuruzi bakohereje sha ngo uze urwanye. Afande umwana w'umunyarwanda we ko ndazira iki? Afande basi se waretse nkitahira. Tururwana, tururwana, turutsinde. Kumbura kuri hapa. Kujya hapa. Afande basi se barasa gute? Kujya hapa. Unakurasa aduyi. Yes, ndabona ariko uri okay, tome. Kuri hapa. Bagira bate? Haguruka, haguruka. Afande ubu se ntago nushaka amazi ndayafite wacyondewe. Amazi ndayafite. Afande barasa gute? Haduye. Amazi ndayafite. Afande se wanyete kintu. Ambara neza. Afande imyitozo se ni yakangahe? Yes. Twagiye ku rugamba. Twagiye turimo turayiga haduye. Twagiye. Afande yamenye turimo turarwanira iki? Turimo turarwanira iki? Uburenganzira bw'ikiremwamuntu. Ngiye kurwana. Ni ukurwanira uburenganzira bw'ikiremwamuntu. Afande se uyu murongo tugiyemo ntawe ukurikiza cyangwa mbyihorere. Ukurikiza. Ariko so afande n'undi data yarambwiye ho kugira ngo amaraso nzamenere igihugu. Uzamenere imbwa. Ho kugira ngo amaraso nzamenere imbwa, ahubwo nzamenere igihugu. Yes. Aho kugira ngo amaraso yawe uzamenekere imbwa, uzamenekere. Afande ubu yes, right. Right, turn, right. Wewe Burundi imbere. Ngo Burundi imbere. Karome ya gisirikare afande wagiye imbere. Jya imbere. Afande wagiye imbere. Itegeko rya afande, jya imbere. Kandi urebe haduye ahantu. Yego afande. Yes afande. Tuvuga yes afande. Afande yego afande ahangaha. Yes afande. Ahangaha turi hano mu kiliziya y'amasakaramentu Imana irayaha n'ibiki. Wacyana ushobora kurereka urwo rutwe haduye ikaruhambu. Afande urakomeje se? Obekenda. Afande imyitozo irakomeye ntaho nigeze ngo wamvanye ku ishuri. Rwana urugamba sha, n'ishuri tuzaryiga. Nitubona amahoro amashuri azakora. Afande mwese iyi myitozo tuzayirangiza kuva ryari? Rwana urugamba. Afande ko ngo ufite umudomo. Rwana urugamba. Fata iyi RPG. Afande iki kibunda kiraremeye ntabwo ngishoboye. Uzana ni itasi mu gisirikare no. Cunga adui, cunga adui. Hano ngenda murasa. Cunga adui. Afande ngewe adui. Ndamuha nyina afande. Twimuke tujye hariya. Afande ari kutubona neza. Kuva nihebye none barandimba, ariko uyu mutwe w'iterabwoba ntabwo wambara. Ati ngewe turahangana uyu munsi, turahangana pe. Amasasu karimo abira sha bagarafure twagiye baranyisha aha, ariko wigira ubwoba garafure nta bwoba. Kuri hapa. Adui! Adui! Amaboko hejuru. Inyuma, amaboko, inyuma. Unaka inyuma. Nta kintu mfite. Manika amaboko. Inyuma mu kuboko. Amaboko ku kibuno. Musa. Wese Brian. Nta kintu mfite fanta. Amaboko inyuma. Iki ni ikihe? Al-Qaeda. Katabanze tugisaka. Ntawe ni ikihe? Dufite n'ibikoresho sha. Gifite ibikoresho by'itumanaho. Tuzigabane. Tsindira kamwe nene tsindira kamwe. Tsindira ko nawe ndatsindira kangaka. Fanta y'urujyanye telefone kwa serere. Musakure ko nta n'ibitwaro bya kirimbuzi afite. Ubu se iki ari ikihe bucya buri bikoro bya kirimbuzi? Saka neza. Akora ikosa. Umumena runo ruhanga. Ubikine. Ubikine. Musa, turaguha nyoko. Fanta nta kintu nibyo rwose. Wewe wowe ikebe cya Al-Qaeda. Amashuri yose tuba turwana. Ubwo nta kintu gifite. Pfuka. Pfuka, haguruka. Sana. Mumbare nigendere. Ku mutwe. Amaboko ku mutwe inyuma. Mana amaboko hasi. Giye ku icumi. Udahumeka. Nuramuka unanasuze. Uhumeka. Uhumeka hanga rwawe. Nibeshye akanaho gusura. Yibeshye usure. Wibeshye usure. Utegereje ko Kuki uvuze? Kirapfuye. Iyi mbwa nayimena agahanga yipishe. Ibi bintu ni ukwiheba. Haguruka. Kurigaga. Naso. Muruti mbe ariko se. Fata tukijyane ku n'agaciro ufite. Fata tukijyane ku gifungo. Imbere tugende kuvura none. Imbere tugende wari umunyabyaha. Cunga, cunga, cunga. Cunga sana, cunga sana. Nayo byaduye tubona. Cunga sana, cunga sana. Uwo tubona ndamupiga. Kandi uzi ko na telefone twazigabanya. Turamupiga turwanire mu gasozi. Twubahana fana. Oya kandi telefone tubire. Turamupiga. Tumujyane. Tumujyane tumutase tumenye n'abo bakorana bose. Mukorana nande. Fanta urugamba ngenge kurwiburana. Uraburana nande se icyo uraburana nande? Ngenda burana namwe buriya. Dore icyo utagira kandi ufatira. Ikarita. Ikarita ya mbere reka mpite nyigutera. Ntazagire umuntu uguhabura yitwaje iterabwoba. Uzamubaza ibyangombwa bye. Natuje. Buri se waburanaga nande waburanaga na so. Urashaka kuburana na so? Oya fanta. Tuzaburana na data wo mu ijuru wa twese. Tuzahurira hehe? Nako ubu twahuye. Twahuye. Wari waratubwiye ngo tuzahurira mu ijuru. Ntabwo tuba mu ijuru. Yari yaratubwiye ngo tuzahurira mu ijuru. None twahuye. Witonze gatoya tugende tumubaze n'andi makuru, tumutete twumve ko nta handi hana n'abo bakorana iterabwoba bose tubatete. Agomba kutubwira aho bakorana n'abo bose. Bakorana bose ntabwo yakora ari umwe. Yesu bikurikirana gatanu ku kandi. Yesu abaturage babona iki? Amahoro. Umuturage ku iki? Ku isonga. Umuturage ku iki? Ku isonga. Umuturage ku iki? Ku isonga. Subiramo nawe kihebe. Umuturage ku iki? Oya ntabwo ari ku isonga. Ni ku isonga. Umva ko kihebe. Uracyafite igihebe. Umva ko cyafite ikihebe. Umuturage ku iki? Ku isonga. Umuturage ku iki? Ku isonga. Nuko rero. Imbere, songa mbere. Songa mbere. Songa.